ibyo ni bikorwa dukora buri munsi kandi tubikora buri gihe ndetse mu buryo butandukanye. Navuga ngo buri mwaka hari igikorwa tugomba gukora cyangwa se mu mwaka tukagikoramo kamwe. Turi mu karere ka Kirehe ahagiye kubera umuhango wo gufasha abaturage batishoboye. Hakaba hari abagiye guhabwa amatungo magufiya harimo ingurube ndetse n'abahabwa utugare two kugenderamo cyane cyane abafite ubumuga. Njyewe nitwa Musengimana Natalia, nkaba naturutse mu mudugudu wa Kabimba mu kagari ka Gatarama umurenge wa Kigeni. Twasanze hano rumaze gufata itungo, ese mwamubyakiriye mute? Twabyakiriye neza cyane, nishimye cyane, ndanezerewe. Nari narabuze rwose amafaranga yo kuba nakwigurira agatungo k'ingurube, ariko ndishimye nkashimira n'ubuyobozi Daso yatekerejeho abatishoboye kubaha ako gatungo. None ubu naribonye nishimye cyane, ubu ndaza gutera imbere mu cyiciro cya mbere, ariko ndumva iri tungo nirifata neza nanjye nzajya mu cyiciro cya kabiri. Itungo icyo rigiye kumfasha, ngiye kubona agafumbire kandi niribyara ibyana ngurishe niteze imbere, mbe na kora icyo ntari nshoboye gukora. Nakoze cyane. Nitwa Alex Sekavenge, nkaba ndi umuhuzabikorwa wa Daso mu karere ka Kirehe. Tubonye hano muri uno murenge mu mwakoze igikorwa cyo gutanga amatungo, ese igikorwa arimo mwagikoze cyangwa nuko mwaje kubafasha abayobozi kubitanga? Nakoze ntabwo igikorwa nitwe twagitekereje, ariko kikaba kiri mu muco nk'uko politiki y'igihugu cyacu ibiteganya. Ubwo nk'abagize urwego rwa Daso, nyuma yo kubona yuko hari abaturage bamwe na bamwe tugenda duhura nabo bafite ibibazo byo kuba bari mu cyiciro cy'ubukene bukabije, urwego rwa Daso nyuma twatekereje yuko tugomba kwicarana ubwacu nk'abadaso tugatekereza icyo tugomba gufasha umuturage utuye mu karere, aho kugira ngo tubone muri gihe tugenda tujya gufata abanyabyaha gusa, ahubwo tugomba kugenda tugashaka n'uburyo twafasha abaturage bacu batuye akarere kacu mu iterambere ryabo. Ubushobozi bwo kugira ngo mubikore mwabukuye hehe? Ni umushahara wanyu cyangwa ni ubuzi imbaraga zindi mwakoresheje? Murakoze. Nk'uko nabibabwiye, tumaze gutekereza uko tugomba gufasha abaturage bacu, twaricaye nk'abantu bagize urwego ruyoboye abandi bagenzi bacu dukora mu karere ka Kirehe, twaraganiriye twungurana ibitekerezo, dutekereza aho tugomba gukura ubufasha bugomba inkunga igomba gufasha abo bantu. Twebwe ku mushahara wacu tugigomwa amafaranga tugomba gutanga kugira ngo tubone iyo contribution ishobora kugura amatungo tukayahereza abo baturage. Amatungo ayo mwaguriye abaturage ku gaciro kangana iki? Hanyuma ni ibindi bikorwa bindi mwaba mwarakoze byo gufasha abaturage uretse n'abamwe ari kubafunga ni nk'ibihe? Murakoze cyane. Kuri iki cyiciro cy'uyu munsi dutanze amatungo 24 agizwe ingurube 24, ariko nk'uko wari ubivuze yafite izo ngurube 24 zifite agaciro k'ibihumbi 360. Twaziguze mu mirenge yose uko ari 12. Buri none ahangaha turi none ahangaha buri abaturage babiri buri murenge borojwe amatungo magufi yari yongurwe ku gaciro k'ibihumbi 360. Ntabwo ari bwo bwa mbere dukoze kino gikorwa, kuko tumaze igihe tugikora kuva urwego rwa Daso rujyaho muri 2014 kugeza none ahangaha. Tumaze koroza abaturage bagera muri 30, ndetse hari abo twahaye ihene muri Kigina, hari n'abo twahaye muri Musaza ihene. Nanone twagiye dukora ibikorwa bitandukanye, dusanira abantu ubwiherero, tubasanira amazu, ndetse tunakorana imiganda itandukanye ahantu mu mago yabo hagiye hagera, ibintu bijyanye no kubafasha mu iterambere, aho twubaka uturima tw'igikoni, ibintu bitandukanye nk'ibyo ngibyo. Murakoze cyane. Ubutumwa twageneye abaturage tworoje amatungo ndetse n'abo twayoroje mu gihe cya mbere, twabasabaga yuko amatungo tubahaye atagenda ngo bapfire ubusa, ahubwo ari amatungo agomba kubakura mu cyiciro barimo none ahangaha akabageza mu kindi cyiciro. Byanashoboka nyuma yo kuba bo bamaze kugera mu cyiciro bumva bishimiye, nabo bakagenera abandi baturanyi babo baba bakiri muri bwa buzima butanejeje umuturage w'u Rwanda. Nitwa Manzi Murenzi Vincent, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kirehe. Murakoze. Mu by'ukuri bino bintu tujya kubitekerezaho, twabonaga yuko hari ikintu gikomeye gishobora kubafasha.
uko ngabo twahaye babo twahaye amatungo mu byukuri wabonaga ari abantu bakeni noneho turayabahereza kugira ngo babone icya mbere ifumbire ifumbire bayishyize mu murima imirima ibona ifumbire igakura neza noneho hakaboneka umusaruro noneho uwo musaruro ukagenda ubateza imbere iki gikorwa mukoze murateganya ko kizagera ku bandi cyangwa se kirangira ahangaha oya kizakomeza ni ukuvuga ngo nizimara kubyara bazagenda nabo boroze abandi gutyo gutyo ku buryo igikorwa kizagera kikagera ku bantu benshi hanyuma ubundi murenge wanyu wavugaye na muri make umurenge wanyu wa Kirehe yavuga ko ari umurenge utege pe murakoze umurenge wa Kirehe ufite utugari dutanu ukagira imidugudu 49 ukaba ufite ibikorwa binyuranye ukorerwamo harimo ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi hakaba n'ubucuruzi bunyuranye butanga serivisi z'amahoteli n'ubukerarugendo serivisi z'ikoranabuhanga abakora bukorikori serivisi z'ubuzima ndetse n'ibindi bikorwa abanyarwanda twese duhuriraho umurenge wacu wa Kirehe kandi ufite igice cy'utugari dutatu dukora ku murenge wa kaburimbo ku muhanda munini wa kaburimbo mpuzamahanga akagari ka Nyabikokora aka Kirehe n'aka Gahama n'igice gito cya Nyabigega kandi umurenge wacu utuwe n'abantu b'ibyiciro bitandukanye ibyiciro by'ubukungu biri hejuru ndetse n'ibyiciro biciriritse mufite abaturage bagera ku ibanga he ni 21 birenga abandi bake ubutumwa twabaha ni ugukorera hamwe cyane cyane tugakora mu makoperative ndetse no kunoza ibyo dukora kuri buri cyiciro kugira ngo buri wese abashe kubona umusaruro wisumbuye ko asanzwe afite murakoze twagiye mutajye mutwibwira munatubwire gahunda yariteganyijwe kuri uyu munsi murakoze nitwa Mukandayisenga Jean Pierre umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage kuri uyu munsi wo ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka 2022 mu karere ka Kirehe twatanje igikorwa cyo kwita ku batishoboye aho tugitangirije mu murenge wa Kirehe ariko tukaba twahuje umurenge wa Kirehe Kigina na Gatore tukaba twari mu gikorwa n'undi nk'uko mbivuze cyo kwita ku batishoboye tubaremera amatungo magufi ku bufatanye n'inzego z'umutekano DASSO mu karere ka Kirehe abo mwayahaye mwabatoranyije bakurikije iki abo twayahaye dutoranya tugendeye ku byiciro by'ubudehe nk'uko biteganywa n'itegeko icyiciro cya mbere n'icya kabiri tukarebamo abatishoboye kandi badafite ayo matungo ni ukuvuga ko tugendera iyo tugiye gutanga ikintu runaka tugendera ku utagifite ubwo rero twarebye abantu badafite amatungo kandi koko bayakeneye kandi bari muri icyo cyiciro nk'uko tukivuze haruguru mwatanze n'amagare nyine bamugaye nk'uko mwabivuze ese mufite abantu bafite ikibazo cy'umuga muri kano gace kubyo muvuga ko ari ikibazo gikomeye mukaba mwahise kubaha amagare cyangwa se nuko wenda ayo magare yari ahari ikibazo kirahari nk'uko mwakibonye abaturage barahari bafite ikibazo cy'ubumuga hari ababuvukanye hari ababufashe bamaze gukura bitewe na akisida zitandukanye cyangwa se ibindi byago bahuye nabyo abo bantu rero ntabwo twishimira yuko bahora mu rugo bicaye akenshi bafite ikibazo cyo kutagenda ni ngombwa yuko dushaka inkunga y'amagare biciye mu baterankunga batandukanye biciye muri bije y'akarere hanyuma abantu tukabafasha kugira ngo babashe kugera aho abandi bari basura abaturanyi abana babashe kujya ku ishuri bityo nabo biyumve mu muryango nyarwanda kandi bumve ko ari kimwe nk'abandi banyarwanda imfashanyo zagenewe abantu bangaye mu karere amagare mwatanze angahe hanyuma n'amatungo mwatanze angahe mu karere muri rusange amagare kuri site twatanze amagare 12 ariko birakomeza no mu yindi mirenge igize akarere ka Kirehe naho tuzakomeza gutanga andi guhera ku munsi w'ejo ndetse kugeza ku cyumweru nk'uko turi mu cyumweru cyahariwe gufasha abatishoboye n'ubundi twabitangije uyu munsi bizarangira ku cyumweru hanyuma amatungo magufi twahaye imiryango 4
nkuko twayikore hano kuri site ariko naho birakomeje no mu yindi mirenge igize akarere ka Kirehe igikorwa cyakomeje. Ubutumwa twahaye abitabiriye umuhango ni ugukomeza kwita ku matungo tubahaye kugira ngo azarusheho gukomeza kubafasha kwiteza imbere. Ntabwo dufasha umuntu kugira ngo duhore tumufasha, ubwo tumufasha kwifasha. Tubahaye ubutumwa rero bw'uko amatungo tubahaye bagenda bakayorora neza, cyane ko tuyabahaye mu gihe cyiza kirimo imvura n'amatungo akunda ibyatsi. Ibyatsi rero birahari, bayiteho kugira ngo mu gihe gito yororoke kandi abageze ku musaruro mwiza, bityo barusheho gukomeza kwiteza imbere.